None se Tumuka nagenda, tumuka genda, namanuka natumuka nagenda, tumuka va hano. None se Tumuka genda, genda. None se mama mwamuretse basi. Nyine mwamuretse ko mwamuretse. Natumuka nagenda. Ubundi se cyatumuka. Tumuka va hano. Ariko ba hano ntabwo ari kwa muganga. Basanga ntabwo ari kumuvuza ariko ni iki? Nashinguka. Nashinguka. Iki? Oya, ariko se mumvase. Nimba atari kumuvuza ni kumuroza. Hey, ye dore agashya, dore umuganga uvura abandi ntibakoremo, nta wundi ni muganga Kivumbi. Waba warabaswe na zimwe muri zino ndwara zikurikira: igifu, umwijima, amibe, kwikinisha, kurangiza vuba, abagore babuze imihango, umugongo udakira, umwingo, kubyimba amaguru, amarozi y'amahuhirano. Ese wa mugore waba warazinzwe ntubimenye? Hehe, igisubizo nta kindi, gana muganga Kivumbi. Ukeneye ubundi busobanuro hamagara nimero ziri kuri screen yawe. Oh yes, reka nongeye nguhereze ikaze dukurikiranye ku Igeno Media TV, muri kumwe na Nyashya Rwanda rwanya rwakazamura isho ryagana gusika mutano sese na mugura sama tiraga cyangwa sambi undi ucari ku Igeno Media TV wirebere byinshi byiza twakwa gutegura umwaka. Dufite akazi kenshi kandi tugomba gukora mu gihe gito. Ndagusaba gukora subscribe nimba utari wayikora, ndetse nawe kuzanda kwinginga ngusaba cyane kugisharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigende bigera mu mpande zigiye zitandukanye zimaze iminsi. Mwinginga ngusaba cyane kunyandikira muri comment kugira ngo ndebe icyakunze itakuze, kugira ngo menye ngo ndongere iki cyangwa se ndagabanya iki. Nguhereze ikaze wari muri Amerika zura Afrika tsorera wari mu buturanyi Uganda, Burundi, Kongo, Kenya, Tanzania, ndetse nawe uri imbere mu gihugu amajyepfo, amajyaruguru, burasirazuba, uburengerazuba ndetse no mu mujyi wa Kigali. Nkubwire ko umunsi uburyo ugenda twigaragariza Imana izajya ibiguhera umugisha. Natinze nazaririye mwabantu mwe, hano imbere hari gushya, ivumbi ryatumutse, umucucu wazamutse. Ushobora kwibaza ngo byagenze bite? Menya amakuru ko wa mubyeyi yiziye iwabo, yiziye kwa ba mwana. Murumva ko abaturage rero bamwe na bamwe kamera sinzi uburyo turi bwinjireyo. Rero ikintu dushaka ni kimwe, ni ukuntu tubanza kwinjirayo, twamara kwinjirayo noneho tugahita tugira ute, tugahita dufata inkuru neza ngo wa mubyeyi yiziye. Reka tugende mane, reka tugende turi kutwinjira sawa. Abantu mwe rero kabaye muri kubyumva, ngira ngo muri kubyumva nabivuze, mugira ngo ntayanjye. Dore kamera berekezo, kamera mwana berekezo kamera. Umwana wanjye yaranaga n'umuhungu wawe. Umwana wanjye nta kibazo yari afite uyu munsi. Genda banza mbareke banze bashwana, ntabwo nshaka guhita mbiyereka. Bare mu nyumvire ma. None se none se bimeze biti bimeze none se mama wageze hano gute? Njyewe naje hano kubera ko ikibazo naje gusanga ari uyu nguri kugitera. None se kuko umwana wanjye kuba yasabye kandi ibibazo byose rero wabiteye. Uyu niwe wabiteye. Ibibazo byose rero wabiteye. Wewe niwe wabiteye ibibazo byose. Ingirwa mukobwa we gute? None ngo byagenze bite? Reka mbabwire. Amagambo avuze ntitwayumvishe. Nyine amagambo avuze ntitwayumvishe. Amezi 9 nk'isi. Kuba rero niwe wabiteye byose. Ubundi wa mukecuru si ubyara ku muhungu wanjye natwise amezi 9 nko mukamwica ahagaze mukamutera sida. None we nawe bamuteye. Umwana wanjye ari kwirukanka ku musozi. Nta nimero nzi. Ni ukuvuga ngo uri kwihimura ko yateye umwana wawe sida. Gute? None se simerukana namwe. Nyine we nawe bamuteye. Namwe simerukana namwe. Muherukana natwe. Mumvire mu rugo. Nta mpamvu yava hano amenya aho umwana wanjye ari. Ndakwiyamye wa mukecuru. Mvira mu Nose wowe reka muba, nyine reka mubaze. We kwifata ukajya kuroga umuntu w'abandi sindi gushinja. Ariko biri kuvuga ko foto nta cyabaye. Genda uzane umuntu wemeza ko namurozi. Genda umuze. Nose amagambo avuze ntitwayumva. Amagambo sararoga. Ariko kuki abantu baba bibi kagera aha ngaha? Haroga umurozi ntabwo haroga amagambo. Umva. Niwe umwana icyo byaba ari iwanyu gakondo wenda. Gakondo y'iki? Umukobwa wera nanone. Ndaya. None ngo aranasaze. Simbizi. Genda. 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 Kizeje cyagiye cyaturumbutse. Naturumbutse gute? Waturumbutse. Yewe narinje mu. Mama. Mama bimeze bimeze turaho. Iki ngiki se cyo ni icyahe? Iki ni icyahera. Inkuru y'uko umwana wawe waje hano kwandikwa kwenda. Naje kubaza impamvu mama wawe yandageye umwana. Cyana cyawe se w'umurozi. Mama wanjye ni umurozi ni wawe. Umurozi ni wawe. Umurozi ni wawe. Kuko n'ubundi yari yagihinduyeho ambwira ko bitazarangira kuri imyaka amaze muri uyu mudugudu nta n'umuntu wacira uburozi usibye wowe. Amagambo wavuze ntabwo twayumvise. Ahubwo yaje kuroga. Yaje kuroga mama. Amagambo wavuze ntabwo twayumvise. Yaje kuroga. Nyine amagambo wavuze ntabwo twayumvise. Waje kwenda iki hano? Waje kwenda iki? Waje kwenda iki? Amagambo wavuze ntabwo twayumvise. Amagambo wavuze ntabwo twayumvise. Yasaze. Amagambo wavuze ntabwo twayumvise. Nese yaje kwenda iki? Namvire mu ararangije ku muhungu wawe. Ubu narinzi ngo mama aratuje aratekanye. Narinzi ngo mama aratuje aratekanye. None iki? Ntabwo ngendoga imyaka. Se no ntabwo ugiva kwizima. Kandi bivugwa ko sindoga. Mama roga wabikoze. Mama roga se nimba umukobwa yaragiye agasara akajya ku gasozi. Akikana ku gasozi. Umugore wanjye se ngira abagore b'abasazi. Cyangwa umugore w'umusazi. Kandi nubwo mama roga ntacyo bikubwiye. Umuhungu wanjye bamwisha ahagaze nduzikanwa kumwica ahagaze ndamuvura undi kumwitaho ari kuba wundi. Jewe narinze mama aratuje arateka. Uwabandi muri kwishimira ko agomeza ari gati ibyondo mu. Kumenyesha ko uyu n'uyu babigiye inama. Umugore wawe nuko yaramurose yarasaze. Mama wase mama no umurozi. Mama no umurozi. Nani iki ni ikihe kibazo umurozi n'uyu ngagora mu ngo z'abandi. Gituma yawe nta muntu n'umwe uducuragurira iwe. Buri muntu wese ajya gucuragurira iw'abandi. Ndakubaza ikibazo. Bazabazana. Ndakubaza umugore wawe yari afite ikihe kibazo gituma ubara umusazi ku muhanda. None se njyewe mbana n'abantu bameze kuriya. Ubana n'abagabo bagabo inshuro nyinshi cyane. Birangira ubaye n'umusazi. Umugore wawe atangana n'umwana wanjye n'ubu. None cyamushije n'uburaya. Iyo zuzuye ngo ijana niko njya mbyumva hanze. Iyo neza amakuru radiyo numva ngo iyo zuzuye ijana urasara. Ahubwo byararangiye. Nari narabikabwiye. Nari none bandese nari narabikabwiye do kabonye rero abantu dore buno muri ubusa muzongera mu nkure mu rugo do ubu muzongera mu nkure mu rugo reba Ikibazo ko muzeyo mama wawe uburozi bwe ndeba yaba mama roga nagomba neza washatse urugo rura mwana aramwirukanka inyuma umukobwa yiwe simperukana nayo inyuma ubwo rero kuvuga ngo naroze ntawe naroze ubwo se nk'icyo ntabyo kugaragara ahubwo tumuka nta cyabaye ntabwo nshobora kuva kuko uyu mugore akanyegwa afite kose akanyegwa afite nta cyabaye se nk'uno amafoto yacyo ari ye cyarasaze afite amakuru uyu mugore yo ku masiki kugira gutya adafite amakuru y'icyo yakoze erega nawe ari wowe ku mwana wawe ntabwo byavamo nawe ari we ku mwana wawe ntabwo byavamo ntabwo byakunda ntabwo byakunda umwuzukuru wacu se arabareba nimba munanze nyina w'umwana umwuzukuru wacu se arabareba umwuzukuru ntabareba umwuzukuru wa mama ntabwo abareba ntabwo byakunda wowe ntabwo byakunda ngo baramuhisha nyina baramusaza bamushyira ku gasozi ni ukuvuga ngo ibi bintu byose genda mu rugo mvira mu rugo genda ubundi se tumumvire hano ntabwo ari kumuvuza ariko hano ntabwo ari kwa muganga ntabwo ari kumuvuza ariko ni ariko se mumvase nimba atari kumuvuzi ni kumurozi urumva nako nimba atari kumuvuzi ni kumurozi nimba atari kumuvuzi nawe ni umusazi nawe ni umusazi ubwo mugende wari we ibintu byose mugende mumvire mu rugo nyine we kuki turamya ibintu byose wabiteye n'abaturamya aha ngaha batuviriye ku muryango. amahanga. Oya ibintu byose se wabiteye. Eki? Reba. Ntabwo bishoboka. Nyina yambara byabitenye ngo ni musazi. Reba ra. Ndakwanga. Musazi, ni musazi. Ne dore n'ubundi. Ubundi we ni muzima. Nawe ni muzima wa mukecuru. Byabitenye bya musazi do. Gikoreho wumve. Nta kabi kari nyina. Gikoreho wumve we. Ye hari ibintu ndeba bikandi. Rona nisuri kubona iyi ngiyi ni musazi. Ni musazi do ni rwara. Yari wagisi we. Reba. Iyi ni yari wagisi. Ejo bundi wari urwaye meze nabi. Ntago ari rondo. None umwana wanjye ayo magambo yose uri muravuga ntabwo byakunda. Ubugome. Ase niba wewe warafashe umwana umwuzukuru wanyu ari. Umwuzukuru. Ibyo by'umwuzukuru ntibibareba. Mugenzi. Ubundi se mushinzwe iki muri uru rugo rwo kwanjye? Mushinzwe iki? He ntaho batabyara. Mushinzwe iki? Twebwe tuzabyara abana umbarata yarakize ndakumenyesha ko umwana wanjye wonye ibimenyetso bigaragaza ko uyu muganga ararogeye umwana. Icyo naratoye ngo cyaragiye ngo kirasa ngo yereyere niba rwaramusaze ndagerageza tukagera tugiye nko gusenga tugiye gushimira Imana ngo namurogeye umwana gute hege kumenyesha ko umwana wawe imyaka maze 10 n'ingahe ntabwo twebwe ntabwo ndoga ntabwo ndoga yasaze iki ubusa nyina urabona ari muzima nyina urabona ari muzima anambara na bya bitenye ngo ni musazi genda bamenyesha ko umwana wawe icyo gitenge ari icyapa kigaragaza yuko n'ubijyana niba uzi aho bavura wa mugabo we niba uri n'umugabo niba uri n'umuhungu sibizi kuri aba ngaba hera kuri uyu mugore mujyane nkurira aha ngaha ndakumenyesha ko umwana wanjye nyuma y'uko umusajije uramukurikira nadakira ibyo wamurogesheje niba kwishinganisha mu bayobozi nadafata ibyo yahaye umwana wanjye ngo abimukuremo arawirukanka umusozi. Reka niba ushaka ahubwo gukurikira umukobwa wawe ahubwo oya kereka niba ushaka kuba nk'umukobwa we ndakumenyesha ko nutagira ngo umwana wanjye umuvane n'ibyo wamusize uzamukurikira iryo jambo ndakubwiye. Oya wowe ubwawe kuko ndabona nta kindi kintu nakora. Nushaka gushyira ubwenge kugira inde wowe wakize ubwenge kugeza ukandika ushyiraho n'uyu uriya ni mama wawe ni mama nyine kuri mama nako kuri mama naguterura nkakuzamura nakugeza hejuru nkakumanura nkagukubita hasi. Ugende ngo ibyo yahaye umwana wanjye nushaka kubimukura bareke wawe bareke n'uyu bareke niba byari bigiye gushya turarya n'ubundi turarya dutuje kuko mugabo musigaye ahantu mutugeza gutera siko mama mwa aho mwatujije muri kuki mukitugendaho ahubwo n'umukobwa wawe muramukiza umukobwa twebwe ntabwo ubwoko bwacu bujya bukinisha ntabwo babunyara hejuru kabiri ariko ndizera aho bigeze umujye gukurikira ntabwo ubwoko bwacu babunyara hejuru kabiri nawe icyakumenyesha yuko nuko ibyo yahaye umwana wanjye ushatse wabimukuramo bitarakuza akuramo ibiki kandi bitakuza neza nawe uzaba nka agire impuhwe zigenda wagira umwuzukuru wanjye aho ise yagira umugore we umugore wanjye azanye nkundana n'abasazi abagore bari ba mama batubyaye naho ubundi ubwo se mama yanyesha kujya gushaka mu rugo rw'abasazi bikazavamo ntabwo byakunda asa nkaho amwishe none nawe uraje ngo aragasara ibimujyana muri karongo ikamutemba ndakumenyesha ko ibimenyetso ni wowe murozi mama ntabwo ari umurozi jewe ndi umurozi mama ntabwo ari umurozi mama ntabwo ari umurozi ndakumenyesha ko none se tumuka nagenda namanuka natumuka nagenda tumuka. hano. None se tumuka genda vuba. Genda. Nta mama mwamuretse basi. Nyine mwamuretse ko mwamuretse. Abantu murebye sinzi ukuntu byarangira reka nkurikire aba bantu bye bye Imana bampera umugisha.